هنقطع جاي من هذا لهذا. rero navuga nk'umwana muto hari abantu batatu batoza batatu bishize hamwe nabivuga bakora ikipe y'abana ku ikipe y'abana abantu batatu rero harimo babiri b'abakongomani umwe ari umunyarwanda ariko umwe muri bo nawe ni umukinnyi w'umupira mu cyiciro cya mbere Burundi mu kipe twa Prince yitwa Fabien Murume abantu bazi umupira baramuzi undi yitwa Sangwa Patrick we ntiyakinye ariko yakunda umupira hama kugeza n'ubu ari kugwiza n'umutoza yatoje uba n'umwaka ushize yari nka assistant coach wa w'intamba mu Burundi watuye mu Bubiligi umutoza atoza amakipe atandukanye hari undi yamaze gutangara ariko undi ngo bita afande wibo gasana so umva abo bantu batatu nibo bakoze ikipe yacu yo mu quartier entretien bita mu ngagara muri quartier 4 n'abana nyine bari aho hafi ako nimeje gukura hazamo n'abandi quartier zitandukanye so ngo wiri nyuma yabo gatwesheza ku rugamba gutabara igihugu abo tukomezanya nabo twakomeje nabo kugeza ubwo zamaze gukuraho gato za interskolere zizamo ako tukiri kumwe nabo ekipe ikirimo tujya mu bintu byo bita amajuniyoro amakade nkabiriya amanyuma uza kujya mu kipe ntabwo yari mu cyiciro cya mbere nta kiciro yari nariho ariko iyo kipe ni kipe yo muri quartier imeze nk'izi kipe zisanzwe z'amakartier ziriya mvuga ngo zakari buzashisha akanguhe ariko zakinamo abantu bakina muri premier division Burundi twazaga no kubafasha imyitozo urebye nawe rero nakinye umwaka umwe gusa gusa yari n'amarushanwa twakinye yari nka tournoi de la paix icyo gihe 93 ko hari ibibazo i Burundi bashaka kubyitwaramo neza ni souvenir n'abasigiye batazapfa bibagiwe kuko match zose twagiye dukina njye natsindaga ibitego amakintu cyaje kumbabaza nuko finale ntabwo nabibonetsemo kuko twase dutaha uratashye dutashye rero nasinza muri mukura kura bamwe mukura batoza mwiza naho icyo gihe nawe witwa Louis Kanamugire yambwiye akamaro gakomeye cyane rya muri Rayon Sport nyuma yaho toza yari Longe nyuma yaho haza na Bushungu nanyirije kujya hanze none ndagaruka kandi none za muri APR aho mpahuriye n'abatoza batandukanye b'abazungu ako na Jamali ntabwo babije hanyuma murakoze cyane ni kariyeri nziza kuko birumvikana ko wabonye niyo nasimbutse hano nkunda kuvuga sinzi impamvu nkunda kubyibagira nagiye i Burayi sinakinye makipe nkuko nabishakaga ko amakipe makuru nagiye gukoramo tesite nagiranye imvune imvura ikafata hafi amezi sumva ntaranasinya ikarangira nasinya imyaka ibiri ya nyuma ko namaze imyaka ine i Burayi imyaka ibiri ya nyuma naje kujya amakipe matoya kugira ngo ndebe ko ntagaruka nakinye muri Portugal mu gihe cya gatatu no mu Buholandi icyiciro cya gatatu mbere wabaga ugiye muri test muri aya makipe ubundi nagiye ngiye muri stage y'umugabo wita Jean Michel Arquet sinzi ko bazwi ari umujournaliste ukinye mu Bufaransa no mu komandateri kuri za TF sinshaka kujya mu detail ariko sinabirangiza ni byinshi cyane so nyuma yaho nafite umumanager twari turi mu touch yari mu Bubiligi abona kumpamagaza n'uwo yakugumije ntwara ahantu hatandukanye so niko niko nabivuga hanyuma Jimmy uje mu Rwanda ikipe ya mbere wahereyemo ni ikipe ya Mukura uyivamo ujya muri Rayon Sport kiriya gihe byabaga bimeze bite hari transfer hari amafaranga bakuguze cyangwa amasezerano yabaga ashojwe ugahita wigendera amategeko n'amabwiriza yakurikizwaga kugira ngo umukinnyi ave mu ikipe imwe ajye mu yindi surtout nko kuri wowe byari bimeze bite amategeko yarahari ariko ahantu hose ni uguhawe amategeko
mafia nizibura umupira cyangwa manyanga ariko narita narise nabivuga ni byaba inkuru ndende tunyiriremo gato Jimmy uva muri mukuru jya muri leyo byageze rero hari umuco yari hari mu Rwanda yizi kipe zose zatiraga bakinyi bakaza kubafasha babafasha nibyo bakoze kuri gihewe uva muri mukuru za muri Rayon Sports baragutiye barantiye ngo bagusubirayo noneho Rayon Sports yakoze amanyanga ikoresha amayeri nasigara muri Rayon Sports byaga ko nsubira i Dubako bitwaje icyo gihe ko nasinye karte ya CAF mbere ko nsinya lisansi ya federasiyo so rero bavuga ko iyo uyisinye mbere y'iyindi nyine batakonsidera kuri uri mu iyo kipe so niyo mayeri asinyira Rayo agiye gusohokana na Rayo Rayo ubwo iravuga iti ubwo wasinye Rayon Sports kuri karte ya CAF ati ntiwasobora no gusinyira mukuru ka federasiyo ati mukuru mwihanagure mwihangana ariko byagenze ariko niza ikibazo oya nta kibazo nta kibazo nikore yibaho gatete Jimmy benshi bakwita rutahizamu w'abanyarwanda bakwita rutahizamu w'abanyarwanda abanyarwanda iyo babonye dufite abakinnyi ntibadakora byiza baravuga ati wadusubiza Gatete abanyamakuru baravuga bati Gatete w'abanyarwanda iyo ubyumvise nyirango nawe ntabwo aribwo bwa mbere ubyumvise bakwita utahizamo abanyarwanda ubyumva gute ubu nibyo ni ibintu bishimishije iyo abantu uriya abantu hari igihe batajya banyibuka ibyiza by'abandi so iyo abantu bibuka ibyo bintu byiza umuntu yakoze iyo mpuye n'abantu kubyo bafata so ni ibintu bishimishije cyane so ikitegerezo ya ibintu bishimishije ni umugisha ni bana nkoresheje ibintu yashize mu bindi bushobozi budasanzwe so ni ibintu byiza byo bishimishije twari dukeneye qualification yo kujya mu gikombe cya Afurika 2024 twagombaga gukina n'ikipe ya Uganda i Buganda Jimmy arakomereka dusubire muri kiriya gihe byagenze bite iriya match yari ifite jingana gute habaye iki cyatumye Jimmy akomereka agera muri mukino gukomereka ni bisanzwe gusa wenda uburyo nakomeretse cyangwa imatch ubwayo tansiyo yari ifite hari n'ibindi byari biri inyuma yabyo tutari tunazi ahubwo cyane cyangwa tutari duteganya ko byaba hari navuga ko hari akabazo politiki ari gahari kiriya gihe ariko yari match yari ikomeye kuko twebwe twagomba gutsinda kugira dukomeze kiri tugatsindwa bikarangira hagari kuko hasigaye match ebyiri tugomba gutsinda ariko baganda baragifite amahirwe bashobora kunganya bashobora no gutsindwa banza baragifite n'amahirwe banza sinibuka neza so urumva twebwe kwari ugufa no gukira ntacyo twagomba gutsinda so ibyo mvura urusi nzi gushaka nawe udetaye sinzi ushaka kumenya ibyo bankubise se cyangwa byagenze gute imvura nzi ya mwabonye abantu batekereza wenda ngo hari impamvu badatsinda batagira iki byakomeje byabaye inshuro nyinshi ntacyo urebye cyangwa eshatu kumaza biba so ubwo bakajya mu izamu ryacu y'abantu y'abakimpande zombi so hari umukinnyi yavuye kuri bench so azamubita Godio souvenir ugenda ugira kuri buri equipe donc iki buri equipe wagenda akubazaho icyo yibukiraho yagufasha muri carrière yawe ama match donc des légendes vuga ati ingiye kamere kuri mukura yes mukura mfite souvenir ite ikomeye cyane buriya ni equipe yangizondi niko nabivuga mbere ko ari makipe amenya cyangwa kuwondi kugeza ibyo nakoze muri kariyeri yanjye
nikwera navuga kwera mukura niko nabivuga rero souvenir navuga hari match na kinye twakinye mukura twakinye ubundi giye yo match nyo nita match yange biye byose that's ko nisho vuga ati Ghana iki cyangwa abazindi kibezi komeye za Nigeria Cameroon niko nagenze tsinda no kuvuga ati nzo match kwera amazina remeri ariko kuri giyewe ya match ya mukura na tari match ya mukura twakinye na ekipe y'Uganda kwa kisisi hari tumo era be hano mu Rwanda cyo gihe so ni match mukura bivuze ya siga ibintu byinshi cyane ni kuko ibintu byambayeho sinzi ko hari undi mukinyi byabayeho kuri isi ndashobora bahari ko ntabwo nzigeho skin kera muzi mu pyamusha kumfasha bati hari n'undi ashaka kwa yarakoze nk'ibyo ubwo gishaka kuvuga niki kuko iya match uva yari match international ukirana kisisi yari mu competition yo yari match yangi ya mbere muri stade regional gusa yari match ya kabiri muri mukura ko match inyuma imbere y'icyumweru twa kinye match amikari na Itensel Gisen akuye yari match ya kabiri yange muri mukura aku importance nyiha niki kubera stade regional match ya mbere kandi match international mbere y'abafara bangana kuriya noneho twatsinze ibitego bitanu kuri bibiri kabasha gusinda ibitego bibiri so urumva kuri jyewe kuko niyo natatangiye no kumenyekana barashoboza ko aramenyekanye nyuma niyo munsi atangiye kumenyekana amakipe menshi ashanga atagira gushakisha kunganiza ubona Rayon Sports ikishaka kunjya muri Rayon Sports ariko ntabwo byari gushoboka ko abantu bashangira abantu n'ukora ibyo bintu ko shampiyona itaratangira bibi so kuri mukura iyo ni souvenir nashobora kuzafana ibagiwe so ni souvenir ikomeye kuri jyewe kangende muri Rayon Sports nese njyamo so Rayon Sports buriya naragiye mu bihe byiza cyane ibihe byiza kantanga urugero kuvuge nka za derby zagiye ziba muri Rayon Sports dukira na APR njye ni muri Rayon Sports buriya nagiye mu kina na gatandatu match ya shampiyona sinayikinye muri Rayon Sports kwa na APR match retu naje kwikina niwe ko twaranganyije ariko nyuma yaho ngiye ndi mu kibuga ubwo ni sezo ya 97 kibuga karindwi APR ntigeze itsinda Rayon Sports ngiye ndi mu kibuga kandi match zose sinage tego match zose ayi ni bintu avuga ko ari amateka akomeye ko nta record navuga niko mu cyara kisinda muri debi bitego bitatu wenyine bitego bitatu muri debi Jimmy ngo hari sezo ngo atsinze mu hafi APR nk'ibitego nk'icumi mu mwaka umwe yes 97 match zose match ya Rayon Championnat z'ibitego bitatu genyine retour twatsinda 2-0 genyine ari za makuru de la paix twatsinda 5 2 twatsinda 2 tuntu twose da coupe twabagaho 1-0 ngiyewe Kiyovu nuko so nayo ni souvenir yange yari umwaka mwiza cyane muri Rayon Sports kuri giye kwiza 98 tujya muri competition si nuko manyema murayibuka atsinze ibitego bibiri tujya muri CECAF bwa mbere nari muri equipe ya urumva na souvenir ikomeye n'izi bihe byiza cyane muri Rayon Sports so wenda kavugira kuri APR nayo byenda gusa kuko ndi no muri APR nta musi n'umwe Rayon Sports itsinda APR igendiwe batsinze APR ntarimo ndimo nta musi n'umwe ubundi niwe itsinda gari niwe itsinda kuri muri Rayon ujye muri APR so yabaye vice versa urumva ko ari ibintu byiza cyane a souvenir match de legende zo muri APR n'izi Ibi za APR nazo ni nyinshi cyane CECAF twari hano ya 1994 makomite twari dukina ni byinshi ma match ku giti cyayo ni menshi sinayavuga izi so ya agize ibihe byiza cyane muri amakipe so polisi nayo nayo hari ejo bundi nabiye nganya n'umuyobozi wayo yarambwiye ati ngo nimuzane mu Rwanda uzashake vuge tuganira ntago nzayo mateka ariko barayambwiye njya muri polisi twize gutsinda Rayon Sports ibitego bine ku busa umutsibo bibiri n'utwa kiwasatsinda bibiri
ngutwe tuvuye muri Rayon Sport. So the police ntigetsinda Rayon Sport ibitego bimwe kugeza n'ubu. Ntabwo birisubiramo. Hari abantu batari bazi ko Jimmy yakenye muri police. Ubwo nakinye match zitageze ku icumi match nk'umunani gutyo. Ati yamasa George. Hanyuma mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi mu mikino mwakinnye yose kurinda mugera muri Tunisia, ni uwuhe mukino nyine wa kumarse n'ubu ukibuka mukiri muri qualification kurinda mugera no mu gihugu cya Tunisia, wenda niba na match ya Tunisia yaragushimishije cyangwa ya Benin cyangwa ya DRC, watubwira muri iyo parcours? Muri parcours yo muri qualification cyangwa no muri kano bwayo birumvikana bavuga Ghana kuri ari match tuma tu ya muri kano tugambiye amateka yacu, so niyo navuga. Hanyuma reka tujye kuri ikipe y'u Rwanda Amavubi, mwateye intambwe yo kwinjira mu gikombe cya Afurika. Kuva icyo gihe ntabwo birongera kuba ko u Rwanda rusubira mu gikombe cya Afurika. Abadukurikiye benshi barimo abakurikira ikipe y'igihugu ndetse n'abakinira ikipe y'igihugu barifuza kumva ibanga ry'abantu bari bagize groupe ekipe nationale yageze mu gikombe cy'Afurika. Ibanga ryabasunitse ni irihe? Niki abakiri muri ekipe itarabasha kugera kuri uwo muhigo bagakwiriye kwigira kuri iya groupe yanyu? Umupira nta banga rikomeye ribaho. Umupira ni imyitozo na discipline n'ibindi detaye nyinshi, ariko twebwe impamvu twashoboye twagize amahirwe kujya muri kariya gihe, twari dufite groupe y'abakinnyi bameze nk'aho bakuze ko badakuze, bishavuga mu myaka bakuze bari matura kurambi ibitego yabo iri hejuru cyane, bazi icyo bashaka. Kandi navuga ko buriya hari igihe haba ibihe byiza, hari haba ibihe ikipe gusa nta bakinnyi beza, igihe byaba n'ahandi birahaba ni burayi urabizi, hari usanga ikipe runaka ya z'i Burayi hari igihe bafite abakinnyi beza n'igihe bitabafite, na Brazil bazi ko bibaho cyane kenshi. So nicyo navuga, gusa twari bafite abakinnyi nk'uko nabivuze bazi icyo bashaka, byaragaragara ko babiburaga ko tugomba kugera ahantu. Tukaba dufite nka Mohamed Moussa mu izamu, ufite Kalisa Claude, ukagira nyakwigendera Katauti, ukaba ufite Leandre Bizagwira, ufite Desire Moragucha, ufite Olivier Karekezi. Urumva bari abakinnyi bageze bazi icyo bashaka, bazi ko ariyo mpamvu twatumye tugera tukikarifi. Mwari mufite umutoza Aratomir atoza ikipe y'igihugu abageza mu gikombe cya Afurika, avuye hano ajya muri Ghana nabwo akomeza kwitwara neza. Aratomir kuri Jimmy, wamutubwiraho iki? Ni umutoza wagufashije gute? Ni umutoza ufata gute muri kariyeri yawe wageze? Aratomir ni umutoza mwiza, uriya muntu bamukarife nyine iyo habaye ikintu cyiza. Yaje ava ahandi wenda hatazwi, ariko agira Imana hano biragenda gera muri Ghana itwara neza, nyuma aje kujya abaza mu Bushinwa naho nyuma kuri ufite sinzi nyuma naho kugendeza. So yari umutoza mwiza, navuga ko we yari nk'umubyeyi, yari azi guhuza abantu no kubaganiriza, icyo navuga cyane kuruta no gutoza ubwabyo. Yari azi guhuza abakinnyi, azi no kureba n'umukinnyi, ati umukinnyi ashobora kuguhindura n'umwanya kuko wabona ko ushoboye gukina ku mwanya abantu batakuziho. So niko navuga ko na ibanga yari afite cyangwa ubushobozi yari afite. Nabijyanane na Jean Marie Rugenzi witwa Jean Marie ni umutoza mwiza, kandi sinzi impamvu mutajya mumuvuga. Umutoza mwiza yagiye agaragaza mu makipe atandukanye no mu Mavubi, buriya yaradufatiye runini cyane. So ubundi yagiye bigaragaza ko yabivuze mu makipe atandukanye muri APR, Atako, n'umuntu utoza nawe yatangiye ari muto agenda azamuka. Nta byinshi navuga kuri we, ariko gusa
hakadite wenda hakadite navuga kuri kintu yarashowe nawe nawe ni umuntu yarazi navuga te gushiramo matarite yo gutsinda matarite ushabo kintu cyo gutsinda byanze bikunze ko mugomba gutsinda kabaganiriza ibintu nk'ibyo Agose ko riratamuye ko bivugwa ko igihutse ni yita gucyatanze qualification y'ikombe cy'Afrika ngo ngaragiye gukuramo ariko warambwiye ati uretse ko muramo gato wende ubibona ko washaka kujya gukuramo umusaba ko yabakoretseho gato mu kuzu byo mwapanze byo mwapanze byari biki kugira iyo iyo esprit no vati uretse ko nkuramo ndumva ryo ngomba gutanda ndeyo mba indi ari gukora muto ratomi bace yagana yagana bace yagana umuntu yabikubwiye se ubwo ni amastori y'abantu Jimmy ntekereza ko nk'abajene bakuze bakumva kuri radio n'abatarigeze bakubona ukina n'abakumva muri iki gihe abenshi babyaje n'umupira w'iki gihe n'abakinnyi n'abatayizamu iki gihe dufite muri iki gihugu nabo twageze mu myaka nka 15 ishize donc nyuma generation yawe babyumva nk'inkuru mpimbano zanditswe zo kuryoshya abantu zankuba abana basoma bakishima hari n'abumva bitarabayeho ko u Rwanda rwagiye rutayizamu utsinda buri gihe utsinda ibitego muri club muri ekipe y'igihugu akabikora mu buryo buhoraho urumva deja icyo gihe cyawe wari umustari wari umuntu uzwi ukunzwe kubera ko n'abakuvuga nk'inkuru abantu bakuvuga ngo bavuga ko Jimmy Gatete ni mwiza ku isura ni mwiza mu birenge bye ni mwiza ku mutima donc ni umuntu w'igikundiro sore ko ari umustari kandi ukunzwe cyagiye nta nubwo none yarafite uruhara yari n'umuje na cyangwa afite na benke ari umunyamugi inkuru y'abantu bazivuga bazivuga ni emotion kandi koko nibyo ngiye nicaranye nawe ndibona kubona ibintu byose bakuvugaho nibyo pe ndabivarize donc ndabikonfirme None bengerana rusize amavuta ni rwiza cyane kuva mu busatsi icyo gihe tukazishimira Imana yego ubwo rero mu gusezera umupira warabaye muri ubwo busitari bungana gutyo uzwi ukunzwe wasezera umupira ukamara imyaka yose nta muntu ushobora kugira ikintu cya speculation kiriya kuvugaho iyo discipline yo kuri urwo rwego mu gihe cyawe cyo mu kibuga na nyuma yawe kibuga noneho no muri after career donc nyuma ya retirement n'ubu ngubu wicara kuri Radio Rwanda abanyarwanda bararyohewe ndibona reba message hano bigenda bite kugira ngo umuntu abe mwiza gutyo iyo myaka yose ari n'umustara bihuze iyo urebye muri kibira ngo ikona serare kubona umukinnyi mwiza mu kibuga mwiza hanze y'ikibuga bikazakomeza no muri after career like tubwire bigenda gutuma mwiza gutyo iyo myaka yose like afashijwe n'iki n'irihe no gusenga like how yeah nabyo nabyo abivuga no gusenga nimo gusa wenda uko uzintu byinshi yesu tegwa urebe uva ryango warakuriyemo bashobora no kumvira ababyeyi cyangwa abari bose b'umuryango ubundi rero no guhitamo guhitamo neza bisemo neza nta bintu ugomba kumva kugenda neza niko nabivuga so ya niko nabivuga na numvise ko nabisemo neza hanyuma benshi mu bakinnyi basoza kariyeri bahita birerensa ntibave disconnecting n'isi y'umupira bakaba batoza bakaba agents bagakora izindi activite zitandukanye cyangwa bakajya no mu buyobozi bwa sport Jimmy ntabwo twamubonye nyuma ya kariyeri nyine yongera kwiyasosiya n'umupira cyane niki cyabiteye hari ibintu wahuriye nabyo mu mupira bitagushimishije niki cyatumye udahita nyine wiyasosiya n'umupira direct ngo ugaragaremo mu nzego zitandukanye Yo ubundi nari nzi ndangiza kariyeri yanjye mu by'ukuri ntabwo nateganyaga kugaruka mu by'umupira nari nzi ko uzajya mu bundi buzima ariko urabizi
umupira ni drogue urabizi ari ushaka kubivamo cyangwa utabikurikirana ariko bikanga n'ubukire musara ku basa televiziyo gusagaza umupira ntabwo ari unashavuga ngo naranze umupira gusa nari mfite izindi gahunda ariko umupira nyine ukanga gukurikirana atari uko mwanze ama mbe nagereje no kuba ari umutoza uremeka arabaye umutoza hano mu ikipe ya high school tugaganiza icyo gihe kuba kigira ibintu bya playoff tuko haciye imyaka hafi icumi batajya muri playoff kugira ngo twe mu kibuye twafatwa muri playoff naje no kugira amahirwe mu gutoza nateganya gukomeza ibiranga nibyo hakomeje hazamo ibintu ubuzima bushasha urafite inkuru ikinde kiki so usanga rero nkaho nabivuyemo ubwo bukizo hari igihe biba ari igitekerezo cyawe kiri pasuma cyangwa se gufata icyemezo cyawe kiri pasuma ariko la sosiyete iri around cyangwa se iri hafi yawe abo mwakinanye abatoza bakuzi abayobozi ba siporo ngira ngo nta muyobozi n'umwe wa federasiyo yo mu Rwanda utashaka nimero ya Jimmy Gatete bakongera bagasa nk'ababigukururiramo bakongera bagasa nk'abaguhamagara umaze kuva muri kariyeri y'umupira ukajya mu bundi buzima busanzwe hari contact zaba zaravuye mu Rwanda zonye kuguye ati Jimmy ko uri uwacu wagarutse wenda banagupropoza na zimwe mu nshingano nta nshingano biba barigira bamproposa ariko nk'ibyoze ngo kungarura bibaze kubivuze kuri akonga cyayo muri y'abari agent murambonye so ni bisanga ibintu nko kungaruramo cyangwa bara bisabye ntabwo nari kubyanga ngo byari ibintu byiza ntabwo ari kubyanga ubwo wenda n'ibindi bisaza ariko navuga hanyuma Jimmy twongeye kukubona nyine wa mugani ugarutse muri by'abari agent muje gutegura igikombe cy'isi kizabera mu Rwanda abandi bari genti babo urimo nyine muri group uyu munsi nk'umuntu uri hafi ukurikirana amakuru y'igikombe cy'isi cya Vital kigomba kubera mu Rwanda ubona imyitegura ihagaze gute u Rwanda urabona gute mu buryo bwo kwitegura infrastructure n'ibindi ufite icyizere cy'uko tuzagira ibihe byiza tukabona igikombe cy'isi kigenze neza cyane biragaragara ko kwa ruvuze infrastructure zihari ari nziza n'ibindi bizagenda neza kandi u Rwanda ruzwiho gutegura amarushanwa neza n'ibindi bisa nk'abyo bazishima abanyarwanda cyangwa abantu bose bazava hirya no hino kuza kureba kuko na utazagira amahirwe kubabona sinzi azongera guhurira na bariya bakinnyi kugenda neza mu bisaga nibyo ndabyizeye nta kibazo mbifiteho hanyuma ku wenda ku cy'ubuzima busanzwe ubujimi ni umuntu ubayeho gute ufite famiye byashoboka reka ari private chat ndubatse umugore abana ibyo bakobwa muri Amerika ibyo witwa Florida nyuma Jimmy wakinanye n'abakinnyi benshi bakomeye nabonye abantu babisabye wenda basabye ko ukurikije abakinnyi bose mwakinanye gutoranya cumi n'umwe beza mwakinanye kubera mu izamu kugira imbere yego bishobora kuba bigoye ariko gerageza gutoranyamo beza kurusha abandi mwakinanye cyane cyane mu Rwanda arahita akomerezaho ntacyo ni na ngombwa gupanga byo agomba kubikora Jimmy Gatete abanyarwanda bakunda cumi n'umwe utabaye cumi n'umwe ntibyakunda nashaka kukubaza gato kugira ngo ukomerezeho niyo wapanga amakipe abiri ntacyo abana bawe b'abakobwa haba hari abakunda wenda izindi siporo ubona bashaka gukina nibyo abana bagiye bari muri tenisi mwakinanye aho wanyuze hose donc guhera muri Mukura no mu Mavubi no muri Reyo hose ushobora gutuma utapanga kuva mu izamu kugera imbere
ariko akavuga ati abakinnyi nyine nagiye mbona kwizi yaravamye zamagere kuri rutayizamu aba legend bose bapanga 11 ni akapanga 11 bakinanye aho muri equipe nationale aho makrimbe eh uta asenye byari tibi oyapanga nta muntu uri burakare n'umutibuka rihanga cyangwa tukore kupanga ibyo banzu pange equipe A na equipe B 22 niba umva hari imyanya iri kugeraho kumva abantu babiri barahanga Gerageza. Guhitamo yakashemo ngane gukashemo murango murango yaje ko murango yari muzamu agizweho azi gukinisha amaguru azi gupanga bakinyi nibaza impamvu wenda ushobora kutavuze Mahmoudi Moussa cyangwa n'abandi n'abandi ngiye kuri ibyo bintu abantu barafite ubushobozi budasanzwe nubwo atashoboye gukina kandi ko si yo twagenderaho kavuge iburyo ubya kavuga umuso cutout kuma na cutout umuso iburyo na shahonde ikashireho sibo kuko yari polivara kino myanya itandukanye ikashireho sibo sibo abdul kamwe defense bashiramo kabisa Claude shireho na Real Madrid bizagwira mbere yaho mbere yabo nashiraho ndira mbere yabo arabakiri bashobora gukina imyanya itandukanye reka shire mbere yabo nshiraho nyakwigendera ijano bitatu ijano mwalimu hanyuma ariko byangora hari nk'abakinnyi nka Thierry Hitimana sebyo biragura kamera kandi imbere ya Jano Kesheho Olivier Karekezi ku ruhande kujyana shaho ndira wano guko bisaba kwitekereza cyane ko bata kugaruka mu mutwe kwera ngiye cyari kimwe kashira Joy Mulisa rondirande nanyi se bishire mu cyane eh ipanga eh shiwe gina na dezi mu rabuca hari ko hari misigaye kuri hari misigaye ku kwemoso so rebe muri stade amahoro uhagaze ubusa nkuri muratsinda muri ya zamuri ya kaporoso kabongonore kabongono arakoze cyane Jimmy ngira ngo ibindi nini ibibazo by'amatsiko iyo uri muri tangible yawe nicyo ukunda gukora bitego excuse sorry soma kumazi anyways abadukurikiye turimo turaganira na Jimmy Gatete akaba ari mu legend w'ikipe y'u Rwanda Amavubi ntabwo turamurekura kubera ko ya 11 ya 11 yisubiye ndifuza ko kuko ngo bitangazamakuru byandika bimubera yandika ariko birakenera umurongo kwipanga igandaraza kwipanga wenda ipanga ndayipanga bise ko bahagaze gutya formation yinji jimarabana na hari turakomezanya mu isaha ya kabiri isaha ya kabiri turayisesengura kugira ngo nabandi kabyumva ngo kwa benshi se mbazi ndashakisha ya wari mu majeri muri tari bre ya muna kora tuntu tushitandukanye sho akwiye ageze mu rukato yo kureba movie shora kuba music
So anyways, reka tu babwire ko tugiye kwinjira mu isaha ya makuru turagaruka none tuganira ku kucyazanye Jimmy Gatete none kuri inshuro ni inama wenda yajya kujya mu mpira abaje kugira ngo no mpira wacu muri rusange ibyo byose turabigarukana mu isaha yacu ya kabiri. Reka tubanze tujye mu karuhuko gato cyane muri urubuga rw'imikino twakira abatugezaho amakuru ariko hagati aho birumvikana neza cyane niba wowe dukurikiye ukabufashwa na leta ukomeze gukora ku buryo ibyo baguteramo inkunga wabyaza umusaruro bikazatuma utongera kuba mu bafasha ahubwo nawe ukazagera igihe ugafasha n'abandi. Turashimire cyane. Reka turagarukana na Jimmy mu kanya turacyari kumwe tagiraho umujya 5 minota 5.